ibisigo ni ukurata umwami n'ingoma karinga no ni kurata umwami, kurata ubwami, kurata ubwami mbere na mbere. Hakabaho udusigo dukeya tuvuga n'ibindi, bakavuga nk'inka, igisigizo cy'inka cyangwa imibanire cyangwa iki, ariko muri rusange ibisigo byari bigenewe umwami, ari we babituraga, kandi bikavuga umwami n'ingoma karinga byombi n'ibyo. Noneho igisigo hari uburyo bagihimbaga, n'ubwo bagira iki, bikaba ibyo mu miryango akenshi. Uwo ufite impano akagihimba igisigo, inganzo, ufite mu nganzo ye style, inganzo nicyo bivuga aho ahimbira, bikanavuga imihimbire, iryo jambo inganzo. Nanjye nitwa Rugemintwaza Innocent, ndi wa Ruzubukira rero wa Rwangoga. Rwangoga ni uwo Batsinda ba Muvunyi, yaringuye neza Bangoganeye abagorozi hano Kiruri wacu mu Basizi. Uzabona ariba rero n'abagorozi nibo basize ibisigo byinshi, ari byo tugenda twibuka, ari n'ibyo duheraho duhimba n'ibindi, nk'uko tuvuka kuri iyo nganzo y'Abasizi. Ageze hano rero asaba igikingi cy'inka, yahimbye avuze igisigo, yatuye igisigo ubwama musaba ko inka zigira ishorera n'ibwire nyir'inka. Igisigo akakivuga atya rero: inkiyo zishokewe n'umugabo, inkiyo zishokewe n'umugabo, ungana uwari mugoti mugorozi, ntagira mutima ari mukunzi umukoza kuhira. Burya iyo zishokewe n'intwari rero mu ntonde, zabitete n'abitondo baragutashya. None nibwire nyir'inka inkuru yankuye kwiba, none singipfuye ubwo nkwibwiye, yari inkuru mbarirana uroho rundwanira, barakunyaka ngapfa. None urakishyuka twishime rero turwabize, amacumu yabanze ingoma zihawe imirishyo. Ubwo ni kirekire, ariko nkubwiye kimwe mu ijwi ryaturaga ibwami igisigo asaba igikingi. Buriya mu muryango bagira umutware w'umuryango yabagaho, bakagira umutware w'umuryango rero, hakagiramo n'umuhanga mu muryango umenya gufata no guhimba. Hanyuma bakicara hamwe icyitwa ku ntebe y'Abasizi, bazinukaga bajya hejuru igacurabwenge, bagashaka igisigo bazajya gutura ibwami, bagashaka igisigo bazatura rubanda, bagashaka igisigo bazatura imiryango yabo, kuko iwacu mu muryango umuntu yagiraga igisigo bamuhimbiye, bagiraga igisigo bamuhimbiye. Bagorozi yahimbye igisigo cyitwa iminsi myiza. Uburundi yagiye Mutara na Mutaga barwaniye Nyaruguru. Hari ahantu hari agasozi kitwa ka Nyurubuyenzi, hakaba na ka Mutara. Hanyuma babateye, baraje bageze aha hafi Huye, banyaga inka z'Abanyarwanda barazitwara. Bukeye bagaruka kujya batera baturutse mu Rufunzo za Nyaruteja, hepfo hariya hafi y'Uburundi, hafi y'Uburundi. Bageze baricara, niho bahise banicara mutwicara hamwe twa Nyaruteja, ujya wumva bavuga ko nta Burundi buzatera u Rwanda, nta Rwanda ruzatera Burundi. Aho rero niho bateye baturutse Nyarufunzo. Abanyarwanda nabo barabiganzura, barabanyaga, babakomeretsa nk'abantu, basubirayo batishimye, kandi ubushize bari bishimye. Bahamagara Bagorozi ati ngwino uduhimbire igisigo cy'uyu munsi cy'ibi bintu byabaye. Abasizi rero bahimba igisigo cyitwa iminsi myiza. Bavuga yagituraga rero agira ati: iminsi myiza, iminsi myiza irasa, burya barasa naho ngohe ya kirari kiretsa mpunzi.
nubwo uburanga bwiza bwabukagana rero bwatukura abateye Nyarufunzo bakava i Rwanda ntaragasigaruwe imushonyi rushoza ngondo rwa nkoni burya wa Rwimikore aratubyutsa rubundura nawe rubanda ze yumvira ati ko bakeye imihayo burya niya Rubarasi ruhiga nkingi y'ingabo ariko nkingi y'inka ya Nyangoma y'akazina shuruhu urugo rwagira umugabo ubu nta bikenya utavuye rero mu bukene warwikorera aho na Rwinkono agaheka. Icyo nicyo gisigo batuye bahita nta n'ubundi kurwana kongeye kubaho. Urumva ya misi myiza bamwe barishimye abandi nabo barishima bicaye hasi bashanga ingabo ziriho zirabashiraho niko kuzana urukundo rero.